Yo, what's good, my people? Ndagushimira cyane aho uherereye hose, wowe ukunda Paintbox TV, wowe wakoze subscribe, wowe ukomeza kutwereka ko tuba turi kumwe buri munsi, ukunda ibiganiro tukugezaho, ukunda updates zose tushyiraho hano. Nkaba nkubwira wowe utarakora subscribe ko wayikora kugira ngo ukomeze kujya uba mu ba mbere babona ibiganiro byacu. Nk'uko mubizi tubagezaho amakuru aba agiye atandukanye, tubagezaho bya bindi muba mutamenye ariko biba biri kuba cyane cyane muri entertainment. Uyu munsi rero tukaba tubafitiye inkuru ibabaje y'umuhungu cyangwa se y'umusore ukiri muto mwakunze cyane bita Afrique. Afrique ni wa musore waririmbye Agatunda, ariko ubu tuvugana akaba ari mu bibazo bitamworoheye, akaba ari mbega ntago situation arimo ikaba itamworoheye, aho ubu ngubu binavugwa ko ashobora kwitabaza inzego z'umutekano, ashobora kwitabaza inkiko cyangwa se RIB kugira ngo zikurikirane ikibazo cye, harimo ibijyanye na management, harimo ibijyanye n'ubuzima, amafaranga, kuriganywa, harimo kwibwa, harimo kuba kugeza ubu ngubu na Instagram yakoreshaga barayimuriye. Ibyo byose mukaba muri buze kubimenya mu nkuru irambuye, aho twavuganye n'inshuti ye magara akatubwira uko byatangiye kugeza ubu ngubu. Ndakubwira ngo ntujye kure, kandi niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo amakuru nk'aya ngaya ajye ahora akugeraho ku gihe. Yari afite nyine umumanaje wajyaga umumanajinga nyine amukorera indirimbo dola nyine ya mbere ari nayo yahereyeho. Noneho amaze kuyikora deni mbo koko yari akiri ku ishuri umumanaje nyine akajya amuzana nayo ryo kumuteza ingaru nyine ngo uri ku ishuri ngo tubone uko dukorana n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo. Noneho nyine umumanaje aza kumureka. Amaze kumureka nyine aragenda nanone yageze ata muri vacances ajyana ko aturi ku ishuri ajya gukora indi spice nzima nayo yize. Ndayizi narayibonye. Noneho avuye kuyikora noneho nyine icyo gihe bari batamera neza nyine byararangiye abona ameze nk'aho yamuretse byaranze n'ubundi nyine tu noneho muri la vacances deni noneho nibwo yageze ubwo njuga nyine akamutigitira muri manager ko noneho aramutigitira mu mirenge ubwo bakoraga menye muri noza label itwaga Mirenge Music mbo noneho nyine bwo amaze kumutigitira Leo Parker deni amukorera iriya ndirimbo amaze kuyimukorera bwo Mirenge amaze kubona imenyekanye nyine biri kumenyekana atahamagara Leo Parker aramubwira ati uwo mwana urimo ushoramo amafaranga ushatse waba uretse kuyashoramo ko nyine na konta irarangira wazabyicuza nyine ibintu nyine wazayahomba ngo barafite gahunda yo gutakora nyine n'izindi ndirimbo zose ahita agiye bahita babihagarika n'ubundi bakaba barakoze iyo lompe bakaba barasohoreye video nyuma yararangiye kuyisohora ko n'ubundi yari busohoke mu mezi abiri si amafaranga babuze yo gushutinga si ayo kurikodinga abuze ntaki ntabwo nyine aribyo bibuze hari n'izindi proje ngo arafitanye na nuza muri bari kwa heavy kick hari n'indirimbo arafitanye na Redaman na arayihora nyine kugira nyine ngo atazayibura nyine iyo yiwe na Redaman mbona noneho nyine ubwo uwo manager we nyine ubwo yari yarapaka yasuka abona nyine ko byanze yanga kwirirwa amufata yanga nyine kwirirwa nyine atanya gushora amafaranga nyine ubwo wasanga bari kugira ngo barebe ukuntu ikibazo kizarangira noneho nyuma uwo nyine yese akambwira icyo gihe aduhamagara atatubwira nyine ati ngiye nzagira dushaka kujya mu rukiko ko nyine kontara yaba yasigaje imyaka itanu isigaje itanu namwe ati rero njye ntabwo nazakorana n'uyu mutito kandi tutabanye neza nyine n'uyu bitameze neza uwo mirenge hari ikintu nyine amuha nta kintu we yamuhaga nyine nari kumufasha nyine kujya mu nyine ubundi we wimani navuga se nk'aho yashakaga fame cyane cyane imbere y'amafaranga ni we yashaka kumenyekana gusa niyo mpamvu mvuga se sinjya nizo kontara nk'izo nzu zitarimo guhembwa zitarimo iki we nyine icyo bamumenyeraga nizo ndirimbo video na audio gusa noneho nyine ubwo ibindi wenda bikaza nyuma gusa nyine uriya paka we yamwishyurira inzu zigenda nyine ngasiga ko desha ye hawe nyine ubwo amumenyeye ibyo kurya ntiyagiye mu nzu amainterview niwe umukodeshereza imyenda nyine buri kimwe tu niwe ukimumenyera kandi ikindi za mujama yavuye no kwanjuga nta kihaba uwo mirenge nyine yahise ambwira ati rero twebwe ko kontara yacu isigaje imyaka itanu ngo urukiko nyine ngo rushobora no kuzanzura ko niramuka nemeye gukorana kugira n'undi dukorana cyangwa se wenda mbuze uzishyura imyaka yose tugakuza kurana nyine ngo wahita mfata nyine dutangire bundi bushya nyine imyaka ya mirenge yayimwishyura ave mu nzira
ngo yazicara imyaka itanu nta muntu n'umwe bakorana nyine ari aho ngaho niko kontra yavuga niko kontra yavugaga niba adakorana mirenge ubu nyine azaba imyaka itanu nyine n'undi muntu bakorana urumva nyine ko nyine ni so za danje uyu musore rero uri ukiri muto uri kuzamuka neza muri music bikaba bivuga ko ubu ngubu mu bijyanye na music ye harimo ibibazo byinshi bitandukanye aho kugeza ubu ngubu ibijyanye n'umuziki akoraga mu byukuri hari na amakolabo yari afite muri studio harimo indirimbo yari afite muri studio ariko adashobora kuba yashyira hanze kubera ko management itari kumvikana neza ndetse bikaba byaratewe n'uwo bakoranaga mbere akaza kuhava kontra itarangiye akaza ku ariko akaba yabonye ko byongeye gucamo cyangwa se ari kubona ko uyu mwana ari kubikora neza bikarangira nawe yongeye kugaruka kuba yakora icyo twakita nko guteza ingaru akaba kugeza ubu ngubu atemerewe kuba yagira nka collab akora cyangwa se kuba hari indirimbo ashobora gusohora cyangwa yakorera mu indi studio kubera ko uwo mu manage cyangwa se babanje gukorana mbere yateje ikibazo bikaba bivugwa ko ubu ngubu ashobora no kuba yakitabaza inkiko kugira ngo zimurenganure zibe zamufasha kuba yabona uburenganzira bwe ndetse abe yanagerageza cyangwa se abe yanabona uburyo yanatangira nawe kuba yagira yakora muziki ye yisanzuye ndetse akaba yabasha no kurya ku matunda cyangwa se gusohora ku byo akora kuko kugeza ubu ngubu mu by'ukuri nta ni nk'aho atabyemerewe kubera ko iyo management ye yabigize ibintu birebire ibyo uyu musore rero nkuko mumaze kubyumva bakaba ari ibintu birebire cyangwa se akaba ari inkuru itamworoheye mu by'ukuri aho ubu ngubu hari amakolabo yari afite harimo nk'indirimbo yitwa Ijipo yari afite kuba yajya hanze ku itariki 8 ariko ubu ngubu ikaba yasubitswe bitewe n'uko hajemo bino bibazo bya management ye bikaba byatumye habaho kutumvikana ndetse bikaba byateje icyo kibazo ku buryo ubu ngubu indirimbo yari afite muri studio cyangwa yari afitanye n'abandi bahanzi kuba zajya hanze ari ikibazo si byo gusa ukumva ko umwana w'umuhungu mu by'ukuri bitamworoheye kuri ubu ngubu kuko ubuzima abayemo cyangwa se umuziki akora ni nk'aho nta kintu uri kumufasha gifatika kandi byakabaye ari kariyeri imutunze kuko ubu ngubu ari mu bahanzi bakunzwe ari mu bahanzi bari gushakishwa cyane kuri ku mbuga nkoranyambaga kuko ari mu bantu bari kurebwa kandi batangiye vuba mu by'ukuri ariko wajya kureba nk'inyungu byakabaye bimugirira ugasanga inyungu ni nk'aho ntayo cyangwa se inyungu yigira kuba mufata nk'aho bamufasha kandi mu by'ukuri ugasanga nibo biri kwinjiriza kurusha umuhanzi we ku giti cye nk'uko mwabyumvise amakuru yo ni menshi n'ibivugwa ni byinshi gusa icyo nagusaba ni ugukanda subscribe ugakora share ugashyiraho comment kugira ngo ukomeze kudushyigikira ukomeze kuduha support yawe ibindi ni amakuru nakagaruka tuzahora tubagezaho amakuru yose yandi mutamenye amakuru ari kuvugwa hirya no hino muri entertainment God bless you